Muraho bahanzi bafatanyabikorwa bacu. Inteko y'umuco mu rwego rwo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ururimi kavukire uzaba tariki 21 z'ukwa kabiri 2023 yateguye gahunda yo gushimira abahanzi bateza imbere ikinyarwanda n'umuco binyuze mu bihangano byabo. Iyo gahunda irareba abahanzi bose b'abanyarwanda. Ibisabwa nuko uba uri umunyarwanda ukaba ufite igihangano cyakozwe byibuze uyu mwaka cyangwa mu myaka 2 ishize, ukaba usanzwe uri umuhanzi byibuze umaze imyaka 2 uhanga, kandi ibihangano byawe bigashyirwa mu binyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye bikaba bizwi. Ikindi tugusaba nuko indirimbo zawe zigomba kuba zikoresha ikinyarwanda kinoze kandi zitarimo imvugo zangiza cyangwa zitokoza umuco w'u Rwanda. Birashoboka ko wakoresha igihangano cyangwa indirimbo itarimo ibicurangisho cyangwa irimo ibicurangisho bya muzika. Turabashishikariza rero kuzitabira mwese aya marushanwa kugira ngo mushimirwe mu bahanzi beza bateje imbere ikinyarwanda n'umuco. Ibihembo birashimishije kubera ko ababiri bazashimwa bazahabwa agahimbazamusyi k'ibihumbi 500, amafaranga y'ibihumbi 500 y'u Rwanda, kandi banafashwe guteza imbere ubuhanzi bwabo binyuze mu gukorerwa indi ndirimbo cyangwa ikindi gihangano kimwe ku gaciro gahwanye na 1,500,000 y'amafaranga y'u Rwanda ku nsanganyamatsiko bazahitamo ziteza imbere ikinyarwanda cyangwa umuco. Niba bigushishikaje rero ntucikwe, wareba ku murongo cyangwa link igaragara hasi y'iyi video kugira ngo urebe aho wohereza ibihangano byawe. Murakoze cyane.